ndetse gukora iyo massage byongera amaraso mu twenge tw'imisatsi, rero bigatuma ibintu byinjira imbere cyane, kandi uko byinjiramo cyane bishobora kugarura ubuzima muri icyo gice, umusatsi ushobora kongera gukura. Kubura umusatsi cyangwa alopecia ni ikibazo kigunda kubazwa cyane. Niki twakora kugiye turi kubura umusatsi no gute twakuza umusatsi mushyashya? Ikintu cya mbere tugomba kumenya, tugomba gukora ubushakashatsi tukamenya niki kibitera, nukubera iki abaho kugira uruhara cyangwa kubura umusatsi. Rero ibintu bihari bitera kubura umusatsi cyane, inshuti imwe yanjye buri gihe yakundaga gushyira amashampo mu musatsi amwe awigira umukara, yaratangiye kugira imvi ari mutoya. Rero guhera icyo gihe akiri ku myaka 30 yatangiye kujya ahindura umusatsi we ibara. Ushobora kuba wahindura ibara ry'umusatsi wawe ukoresheje henna. Henna ni ikimera gishobora guhindura ibara ry'umusatsi wawe kandi ntabwo kigira ingaruka mbi. Inshuti yanjye rero ntabwo yakoresheje iyo ngiyo, ahubwo yakoresheje ibituruka mu nganda. Rero gake gake ya yararimo kwicira umusatsi, arimo kwica amasoko ya umusatsi ukurira. Rero utabire biba biri koze ibyo ngibyo bishobora kuba ari byo byawicaga. Inshuti yanjye ntabwo yakundaga umusatsi we wizingazinze ubuzima bwe bwose, nko mu myaka ye myinshi guhera ku myaka muri 10 nageza muri za 50 yakundaga kurambura umusatsi we. Rero ikintu yakoraga kugira ngo arambure umusatsi we kubera ko wizingazingaga cyane, yaba umuntu ufite umusatsi uringaniye cyangwa se wizingazinze, hari ibinyabutabire byinshi by'uburozi biwangiza. Rero icyabaye nuko iyo umuntu ashaka kurambura umusatsi we, icyo dressa ikora y'umusatsi irawufata ikawurambura, umusatsi uba wizingazinze nka gutya, noneho ugakururwa maze ukarambuka. Ariko iyo umuntu afite umusatsi urambuye agashaka ko wizingazinga, umusatsi arawuzingazinga akawuzingazinga inshuro nyinshi. Yaba kurambura uwo musatsi cyangwa se kuwuzingazinga, ibyo byose agashyiramo ibyo miti y'uburozi ndetse n'ibyo binyabutabire bikomeye, icyo bikora ni uko byica ibintu byose bihuza umusatsi, utuntu duhuza umusatsi, kubera ko umusatsi ufite ahantu ugiye hurira hameze nka gutyo. Rero icyo ibikora biraza bigasenya aho umusatsi igenda ihurira mu kugira yaba mu kurambura cyangwa se mu kuzingazinga. Rero ibi bintu byose bimaze kumenagurika maze bikagira ishusho imwe, bikuraho ibyo binyabutabire maze bagashyira ibindi binyabutabire, maze bigatuma ibyo bintu byangiza umusatsi ndetse yaba ari mu kurambura cyangwa se mu kuzingazinga. Uko nguko rero niko umusatsi ugenda ubura. Ubwa mbere ubwo nasozaga amashuri ku myaka 16, namaze imyaka 4 mpinduranya ubwoko bwa sitire z'umusatsi, kandi uko nguko niko twangiza umusatsi haba mu kurambura cyangwa mu kuzingazinga. Rero ibyo bitabire iyo bishyizwe ku musatsi byica utwenge dukuriramo umusatsi. Rero nagiye mbona mu bice bimwe ubwo abantu bagenda basuka umusatsi bagenda bawukurura, hakagenda umusatsi ubura imbere. Rero ibyo ngibyo bigenda bibura bitewe ugenda ukura umusatsi. Rero ibyo ngibyo ni ikibazo gikomeye cyane, kandi n'utwenge dukura mu musatsi turangirika. Rero uko byagenda kose tugomba guhagarika birimo gutera kubura umusatsi. Rero hari impamvu nyinshi cyane, rero rimwe na rimwe mbona kubura k'umusatsi bitewe n'uko haba habayeho kutaringanira kw'imisemburo. Rero iyo byatewe no kutaringanira kw'imisemburo, imisemburo igomba kongera igashyirwa ku buringanire. Ahangaha rero hari ibintu byinshi cyane. Ntafite ikiganiro nateguye mu buryo bwo kuringaniza imisemburo, rero sindi bujye mu bihe byinshi uza kugishaka kuri Google. Rero Anna William ni cream ishyirwa ku musatsi maze ikaba yaringaniza imisemburo maze igateza umusatsi kongera gukura. Ibihe bimwe stress nyinshi cyane, iyo umuntu akunda kujya muri stress nyinshi cyane, ikintu kiba muri byinshi no kuri umusatsi. Rero ni iki wakora kugira ngo ugarure aha ngaha? Hari ikindi narimvuze, anayemeye kubura amaraso. Iyo umuntu afite amaraso makeya bishobora kumutera kubura umusatsi.
none anemic ni iki anemia nokuba ati kufitemo iron nya cyangwa se ubutabire cyangwa mu maraso rero anemia guterwa nuko habuzeho amaraso menshi cyane nk'igihe abagore bari mu mihango kandi ibyo bishobora gutera anemia anemia ishobora guteza kubura k'umusatsi rero kugira ngo ukize ibyo ngibyo uzarebe iki kigisho cyanjye ku misemburo kongera progesterone na estrogen ndetse urebe n'uburyo twakiza kubura kw'amaraso kwa buri kwezi kugira ngo umuntu atazongera kurwara anemia ndetse n'ibindi byinshi umusatsi ushobora kongera gukura ikindi kintu gishobora guteza anemia ni ukugira hydrochloric acide nkeya cyane acide yo mu gifu ubutabire buba buri mu biryo kandi bukenera acide kugira ngo ibukure mu biryo rero ni ingenzi cyane yuko umuntu agira acide hydrochloric ikomeye cyane rero kugira ngo acide ikomere cyane nuko wakoresha igihiko kimwe cy'urusenda rwa kayene ukagishyira mu mazi mbere ya buri funguro uramutse ubonye ibyo ngibyo bikomeshora kujya unywa umutobe w'indimu mbere y'uko urya buri gihe ugashyiramo akanya hagati y'amafunguro kandi n'unywe amazi hagati mu mafunguro urimo kurya kubera yuko ibyo ngibyo byangiza acide hydrochloric kandi ni ingenzi cyane kugira ahantu ho kuruhukira mu gihe urimo kurya ahantu haruhusa hatuje ibyo bintu nzabigarukaho ku cyigisho cyanjye cyerekeranye n'urwungano ngogozi rero igitera kubura umusatsi gishobora kuba anemia kubura amaraso ushobora kuba stress nyinshi ushobora kuba kutarenganira kw'imisemburo ndetse ushobora kuba no kwangirika gusanzwe gushobora gukorerwa ku twenge tw'imisatsi rero dushingiye ku ikibiteye icyo ari cyo cyose cyane cyane ni anemia ushobora gukomeza acide hydrochloric yawe yo mu gifu ukaringaniza imisemburo none niki wakora ku ruhara kugira ngo umutume umusatsi wongera kugaruka ushobora kuba wavangavanga ibintu maze ukabishyira mu musatsi wawe reka turebe uko wabikora ufata igice cy'igikombe cy'amavuta ya coconut ndetse n'igice cy'igikombe cy'amavuta ya castor oil ni amavuta abyibushye cyane aya mavuta ya castor yinjiramo imbere cyane kurusha andi mavuta cyane rero iyo yashyize ahantu umusatsi wabuze agenda yinjiramo imbere amavuta ya coconut yo ni amavuta yongeramo intungamubiri kubera yuko afite uburyo arwanya fungi ndetse n'amabakteriya rero ikintu wakora ufata icyo gikombe cy'igice ugafata n'igikombe cy'igice kindi ukongeramo ibice icumi bitonyanga icumi by'amavuta ya rosemary rosemary ni igihingwa cyiza cyane ku buzima bw'uruhu rwo ku mutwe hejuru rero ushobora kuvanga ibi bintu ukabivanga ngira ngo mu ijage ukabivanga neza cyane bishobora kuba rimwe mu cyumweru maze ukabikorera massage mu musatsi ku ruhu rwo ku musatsi hejuru ndetse ugakora massage nini cyane ndetse gukora iyo massage byongera amaraso mu twenge tw'imisatsi rero bigatuma ibintu byinjira imbere cyane kandi uko byinjiramo cyane bishobora kugarura ubuzima muri icyo gice ndetse na coconut ni amavuta avura cyane ndetse na rosemary aya mavuta yinjiramo imbere buri muti wose ufasha igice gitandukanye cy'umubiri kandi i rosemary ni ingenzi cyane kuri uruhu rwo hejuru rukuriraho umusatsi rero kuhamasa ni byiza cyane ushobora wenda kubikora nko ku cyumweru igihe uba uri mu rugo umunsi wose maze ukabishyiramo mu mutwe maze nyuma umunsi urangiye ukabikaraba rero ushobora gushyiraho shampo kugira ngo ukureho ayo mavuta ushobora gukoresha amazi ashyushyemo gakeya maze ugashyiramo ka shampo gakeya kandi iyo bikinyerera cyane ushobora kongera no indi shampo hari ikintu ngiye kuvuga gito kuri shampo ikintu ugomba kumenya igomba kurinda muri shampo ni icyitwa sodium lauryl sulfate sodium lauryl sulfate nicyo kintu kiri mu mashampo menshi kandi iyi sodium lauryl sulfate yica utwenge dukuramo imisatsi rero ni ingenzi cyane gufata ikirahure ukareba neza mu gihe ugiye kugura nk'ibyo kurya hari amaduka menshi acuruza ibyo kurya bikurikije amahame ndetse bitangiritse rero bakaba bafite n'ibicuruzwa byinshi bitandukanye bitangiza ubuzima rero uzajya ureba kuri shampo ibimenye neza idafite sodium lauryl sulfate kubera ko iyi sodium lauryl sulfate ni ikinyabutabire kiza muri shampo ndetse kikaba cyatera kwica utu twenge dukuriramo imisatsi tuba turi kuri uru ruhu rwo hejuru ku mutwe
rero uje uyirinda ndetse ushake amashampo akozwe muri coconut ni meza cyane ndetse yafasha iki gice cyo hejuru ku mutwe uru ruhu gukura mu musatsi hari ibintu ushobora kongeraho rero ushobora gukora mu gukwifasha ibintu twakongeraho mu gukoresha muri ibi bintu bikoreshwa rimwe mu cyumweru ushobora kubikora rimwe mu cyumweru cyangwa kabiri mu cyumweru rero ikintu ugomba gukora ugomba gukora imyitozo ngororamubiri ibi ngibi byongera gutembera kw'amaraso ndetse bikaba byatumye igice cyo hejuru cyo ku mutwe cyakira amaraso ndetse kigakora neza rero kora imyitozo ngororamubiri buri munsi kandi ushake igihe cyiza cyane kuruta ibindi ndetse icyo gihe kizajya gituma umubiri umenyera yuko ari cyo gihe amaraso agomba gutembera neza rero bikore buri munsi rero ikindi kintu ugomba gukora kunywa amazi ni ukora ufite amazi mu mubiri ibuka yuko itegeko ry'igikumwe rivuga yuko ukwiriye ibirahure 8 kuzamura ku muntu ufite amapoundi 100 kuzamura ni ukuvuga ibiro 43-45 kuzamura ndetse no munsi yawo ugomba kubyitaho iryo ni itegeko ryiza cyane rigaragaza uko dukwiriye gukoresha amazi ndetse n'amazi akwiriye guhabwa abana ikindi kintu dukeneye ni ugutanga ibyo kurya birimo intungamubiri ariko dukoresheje imbere tukaba twabasha gufasha uruhu rw'umusatsi rukuraho umusatsi ariko duturutse imbere niyo mpamvu iyo ukora imyitozo amaraso yihuta ajya muri aho ngaho rero ayo maraso agomba kuba arimo amazi menshi cyane noneho rero bikaba byatuma oxygen irimo aho ngaho igira umumaro ahangaha rero dukeneye kurya ibiryo bifite fibre nyinshi ndetse dukeneye no kuba dufite amaproteine menshi mu mboga mu binyobwa mu tubuto hose bigiramo proteine nyinshi cyane ibyo byose rero proteine murabizi yuko arizo ntungamubiri zubatse umubiri byubaka umubiri ndetse tukaba twagira n'ibinure byujuje ubuziranenge dushobora guturuka muri coconut muri voka mu bunyobwa ndetse no mu ngemwe zimwe na zimwe ndetse na amavuta ya elayo ndayo nkunda cyane turabizi uburyo dushobora kuyatekesha ni meza cyane ndetse na coconut oil rero icyo wakoresha cyari cyo cyose icyo ukunda ariko icyo ugomba kumenya nuko udagomba gukoresha byinshi cyane rero ibyo ngibyo bishobora gutuma ibyo bikurya biryohera aba ari byo uzakoresha rero nejo natetse ibirayi mbiteka mu buryo nk'uko bwatekamo imigati cyangwa amandazi ndangije rero nkoresha amavuta ya elayo nshyiraho hejuru byari biryoshye cyane nshyiraho n'umunyu wa celtic byose byari biryoshye cyane byari ibirayi biryoshye cyane rero kuba twashyiraho intungamubiri ni ibintu by'ingenzi cyane kandi ibuka neza yuko gukira kwikuba kabiri iyo uryama neza gukira kurihuta cyane iyo uryama neza rero niba ushaka gukira vuba uryama amasaha 8 naga ya masaha yo kuburanwaho buri joro ugomba kuryama kandi ukaryama amasaha 8 rero ibi ntabwo bigomba kuburanwaho rero niba utaryama icyo gihe gihagije ushobora kwigarura gake gake maze ukajya uryama icyo gihe kimeze gutyo Roma ntabwo yubatswe mu munsi umwe rero gake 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 gakeya dushobora gutera izo ntambwe maze tukaba twaryama neza kandi tukabyuka tugategura icyo kurya cyangwa gitondo tukagira urumuri rwiza tukarya amafunguro meza ndetse kandi tukanywa ibyo kurya bya nijoro tukagira amatara atamurika cyane yorohereye tukumva umuziki utuje cyane tugahumeka umwuka mwiza ndetse hakaba hari n'isuku nyinshi cyane ndetse tukaba dufite imisego myiza byose ibingibi byatuma ugira ijoro ryiza cyane kandi uzabona yuko gake gakeya umusatsi uzangira gukura